Ah. Oya, izo mari se wazijyana Buruseli utabanje kuzinyuna Tokiyo, babanze bazisake? Ariko umwana wajya ureka gukina na miliyari, ni amamiliyoni ari mu bintu by'abantu, ujya ushaka kubyica ubusa. Ni ukuvuga ngo Man City yari yambwiye ati: "Wowe, turi gushaka kubakisha igipangu aho mu Rwanda, genda ugure amakamyo 20 y'umucanga urundeho." Ese musore, igihe waherewe uri kumva uri kumena amatwi, niwe wahiritse amatora yo muri iki gihugu? Igihe wahereye yicira. Ariko se iyo ubona nta kintu uba urimo ubonamo ko ndimo nganira n'umukiriya? Uretse ndaje, hari utuntu tunzanye kuri wowe. Yego. Oya, Liverpool nayo yari iri gushaka kuba yampa akazi, ariko nakanze. Sawa rero, mbanje hari umuntu w'ingenzi tugiye kuganira, reka tubanze tunyuzemo mwabiri.